banyarwandakazi, twongeye kubashima tunabashimira ku bw'igikorwa cyiza cy'ubwitange muba mufite kandi mutwereka ko isaha ku isaha muturi hafi. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Nongere nshimire izo mpyisi, ndavuga ngomba kuzishimira ku bw'igikorwa cy'uburwari zifite. Ndashimira impyisi ngo ni FPR ku bw'igikorwa cy'uburwari zifite. Igikorwa kitakabaye kuba ari isura igaragaza umuntu uvuga ko aharanira amahoro. Ndabashimye kandi ndabashimiye ni niyo mugabo Fulgence. Nk'uko mubizi hirya no hino tugenda tuganira kuri Mugirene TV, gusa byabaye ngombwa yuko kuri iyi saha ndetse n'indi minsi myinshi mudusanga kuri sheni bita Interahamwe Twese TV, akaba ariyo sheni mugiye kujya mukurikiraho ibiganiro byacu, kandi ndabizi neza ko ibyacu ari byo byanyu. Murakoze. Abanyarwanda muri rusange turabashimira, abakurikirana Mugirene TV, abadukurikirana kuri Mugirene TV, mwumve ko ubu ni urundi rugamba nanone tuba dufunguye ku ruhande rwo kurwana n'izo mpyisi nk'uko wahoze uzita kare. Aka kanya nako oya nibyo, no kuva kare hose nari mbifite, ntibizi neza ko ari impyisi, ntabwo ari iby'aka kanya gusa. Izo mpyisi rero ngewe nk'uko mbivuga, ahubwo ntabwo ari impyisi gusa, ni na mahuma, yongeraho mahuma kuko ziranahuma. Igenera ariko ni impyisi mahuma kuko zirirwa zihuma. Ari ibintu bisetsa ariko nawe uri kubasuhuza kuri kamera z'Interahamwe Twese TV. Mukomeze gukora subscribe, dukomeze kurwana urugamba. Ejo n'ejo bundi nabo bafite ubwoba ibintu bizahinduka kuko amaraso bakarabye ni menshi. Twebwe ntabwo tuje gukaraba amaraso, ahubwo tuzanye ubumwe, amahoro n'urukundo. Nta wundi ni uzaba akiriho Asante Shakuru. Murakoze cyane. Ugize neza kuba uvuze ngo kuba barakarabye amaraso, isaha ku isaha bizabagaruka. Ikintu narishaka ko tuganira kuri aba bagabo, by'umwihariko umugabo bita Mubarak Muganga. Uriya wagizwe umugaba mukuru w'ingabo, Mubarak Muganga, ufata intambwe ya mbere kuri iyi saha, ariko ni nabwo bwoba. Afata intambwe ya mbere akaja gushishikariza urubyiruko gushaka urubyiruko bagenzi babo aho bari hose, kugira ngo babice abavuga ibitagenda neza mu Rwanda, cyangwa se rya jisho ry'umuturage rihagaze ahirengeye. Oya, nk'uko bivuze koko uriya mugabo kuri video ye nabonye yakoreye mu gace runaka, nabashije kumenya izina, nabonye ari gushishikariza urubyiruko kwijandika mu bya gisirikare kugira ngo babe maso, aho bumvise bavuga igihugu nabi bagende batange raporo. Dukumva kiriya kintu kigaragaza ubwoba bwo bafite, no muri video byagaragazaga ubwoba bafite, nubwo yitanga intare y'umuntu Rwanda. Ikintu nageraga ngo turebe kandi dushishoze neza, iki kintu kigiye kugarura jenoside nk'uko yabaye 1994. Iki kintu ni itegurwa ry'intambara ikomeye irenze na jenoside twaciyemo nangwa se twumvishe mu gihugu cy'u Rwanda, kubera ko mu mugambi wa mbere jenoside itangira mu Rwanda, murabizi ko uretse abo bato bakomeza kubeshwa bakabaha amateka atariyo, murabizi ko aribo bayitangije, aribo bishe abanyarwanda hirya no hino, impande n'impande, aribyo Koloneli
niba ari generali Makanzu yavuyeyo akavuga ngo abanyarwanda barahohotewe, bishwe na FPR, bishwe na RDF, ariko bihishe mu ngabo z'uwari uyoboye igihugu cy'u Rwanda. Rest in peace Juvenal Habyarimana n'umuryango wawe wose ndawihanganishije. Kugira ngo mwunganire ikiganiro Mubaraka Muganga yagejeje kuri ruriya rubyiruko rwari hariya kigaragaza gushishikariza urubyiruko ibiri imbere ngo babe maso, babe maso. Yababwiye ngo ni uguhangana, yababwiye ngo nakagombye kuza ndi hamwe n'abasirikari benshi, ariko kubera ko nabonye ko aho turi ari hatoya cyangwa se namwe ubwanyu muhagije, ntabwo byabaye ngombwa, mu buryo bwo kubumvisha yuko isaha ku isaha babatekerezaho. Noneho nyuma aragaruka aravuga ngo mu gihe umuntu uwo ari we wese ushaka gutokoza cyangwa se kwangiza isura y'u Rwanda aho azagaragara aho ariho hose, nimwe basirikari dufite, niyo mpamvu bitabaye ngombwa ko hari abandi nzana, mwe turi kumwe murahagije kugira ngo abateguze igikorwa kiri imbere, ariko bo batarabibona. Igihe bizaba bibaye bazabitwaza n'iki? Nk'abasirikari nk'uko yabibabwiye, kandi bagiye mu gikorwa batiteguye kugira ngo n'ubundi bongere bicirwemo, nk'uko bakuru bacu bagiye bashirwa mu gisirikari cy'94 bashukishwa amafaranga n'ibindi kuri sayidi y'inkotanyi, ari itanga amafaranga ku rubyiruko, ariko bikarangira n'ibyo babasezeranyije inyiturano ari uko babasize ku rugamba iyo bagiye, mu gihe bamaze kurangiza urugamba. None se ubizi ko na M23 ari abana baza muri karitsiye bakaza bashimuta nijoro urubyiruko? Abana b'igisenyi barabizi. M23 bayijyamo batazi uburyo bagiye, babashimutwa nijoro, bikumva bakajya mu ntambara batazi. Niyo mpamvu Mubaraka Muganga ari gushishikariza urubyiruko kurwana intambara nk'aho rwakwiteje imbere rugakora. Bari kubabwira ati dufite ikibazo cy'akazi, ahubwo bari kubabwira ati akazi muri mwitonze kari imbere, bikumva abaganga ngo bari kumubaza ibiraka, ngo bari kumubaza ibibazo ko nta kazi, niba abantu barashaka igihugu kucyoreka. Urumva ko nta yindi gahunda bafite, barashaka igihugu kucyoreka, n'ibyo bubatse bakabisenya, bikumva ngo bari kurinda igihugu. Munyarwanda uri umuntu ari kwicwa n'inzara, bari kurinda igihugu, barinda igihugu bye aho uri hose. Tujye tureka niba ukunda igihugu cyawe urwanira ziriya nyana z'imbwa zujuje imidigi yazo, uri kumva, ariko bari kuza bavuga ngo bari kurinda ubusugire bw'igihugu, baririnda ubusugire bw'igihugu. Umunyarwanda ari kwicwa n'inzara, umwe bari kumwica ngo ntabwo, ngo yavuze ko bari kurinda ARG ngo n'ibindi bya sinarije simbizi, uri kumva. ARG ni abantu bari abarokotse jenoside, uri kumva. Ubwo ARG ni abatutsi gusa, ubwo bavuze ko barinze ubusugire bw'abatutsi gusa, ubwo abandi batari muri ARG si abanyarwanda. Uzi kugira ngo umuntu akwicira umubyeyi nyuma akubwire ko ari kukurera, uzi ngo hari icyizere cy'uko nawe uba uzakomeza kurerwa igihe umaze guca akenge? Bivuze ngo bariya za ARG na bari za CNRG, ririya ni itsinda bateguye imbere, urumva, ry'abana babuze ababyeyi babo bishwe n'inkotanyi muri jenoside. Bamaze kuritegura, kubera ko babonaga yuko n'ubundi igihugu kitarasigara kiri aho ngaho gutyo, baravuga ati abangaba tube turetse kubica, ahubwo tuzagenda tubakoresha mu byiciro no mu buryo